Ibihe byiza mukunzi wacu ndagusuje ndetse mwifurije amahoro n'imigisha bituruka kuri Nyagasani ndetse mureho akanya kwifuriza ikaze ntibisanzwe. Iyi akaba ari KN Radio mu karere ka Nyarugenge Nyabugogo, ahurirwa n'abantu batandukanye, benshi bikanze abandi bagira ubwoba bukomeye nyuma yuko muri kano gace humvikanye urupfu rwatumye abagenda muri Nyabugogo bagira ubwoba. Ninde muntu wapfiriye Nyabugogo akaza gutuma abantu batandukanye bikanga? Ibi ngibi ndetse n'ibindi bitandukanye bikubiye makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'amakuru ahanditse subscribe cyangwa se abone, ugakandaho n'akazogera kazu kagakanda, ukemeza ko uzahorana natwe iteka ryose. Iyi ni KN Radio ukomeje gukurikira. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe. Iyi ni KN Radio, iri ni ishakiro ryizewe ry'amakuru yose atangazwa mu gihugu cy'u Rwanda. Mu karere ka Nyarugenge, aha ni mu mujyi wa Kigali, humvikanye inkuru yatumye abantu batandukanye batuye muri aka gace bagira ubwoba ndetse n'abahagenda baza kwikanga nyuma y'uko muri aka gace humvikanye urupfu rwatumye abantu batandukanye barushaho kugirira ubwoba muri aka gace. Umuturage witwa Mukantagwera Adera wari utuye mu kagari ka Nyabugogo, ahangaha ni mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, yasanzwe mu nzu ye ariko aza gusangwamo yamaze kwicwa, aho bikekwa yuko yishwe n'umwuzukuru we, ariko umwuzukuru we wamwishe akaza guhita atoroka. Umuryango we ndetse n'abaturanyi babwiye itangazamakuru ko bamenye urupfu rwa nyakwigendera nyuma y'uko hari hashize umwanya muto cyane atandukanye n'umwuzukuru we, ari nawe uri gukekwa ko yaba yahise amwambura ubuzima. Umuhungu we, ni ukuvuga ngo umuhungu wa nyakwigendera, ubwo yaganiraga n'itangazamakuru yaragagaje akababaro gakomeye cyane ndetse avuga yuko ibi bintu byamukoze ku mutima, aho yavuze byose uko byagenda ndetse akanasobanura uko yabyakiriye mu magambo yatangarije itangazamakuru, aho yateruye agira ati: nageze iwe ku irembo hari nka saa moya n'igice, ariko nari ngiye kurya maze mbura umuntu unyitaba. Nasunitse urugi rero nsanga rwegetseho, maze ndinjira. Nkigera mu cyumba cye nza gusanga mukecuru yamaze kwitaba Imana ndetse akaba yararyamye agaramye yamaze gushira mu mwuka. Ababonye umurambo w'uyu mukecuru bavuze yuko basanze uriho ibikomere by'inzara mu ijosi kandi yari yambaye ubusa igice cyo hasi. Abaturanyi b'uyu muryango kandi bakaba bakeka yuko nyakwigendera yaba yishwe bitewe n'amakimbirane akomeye cyane yari afitanye n'umuryango we, aho abana be bamusabaga kuba yagurisha amasambu maze uyu mukecuru agahakana agatsemba. Nyuma y'uko ibi byose bitangajwe, umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP Werarisi Gahonzire yemeje iby'aya makuru ndetse avuga yuko uyu mukecuru yapfuye. Avuga yuko iperereza rikomeje kugira ngo habe hamenyekana icyahitanye uyu nyakwigendera. Uyu muyobozi bwaganiraga n'itangazamakuru yagize ati: twagezeyo dusanga umukecuru amaze kwitaba Imana, icyakora yari afite ibikomere bigaragaza yuko yapfuye abanje kunigwa. Twatangiye iperereza ku rupfu rw'uyu mukecuru, ariko mu iperereza ry'ibanze rigaragaza yuko yari afitanye amakimbirane n'abana be babiri, aho umwuzukuru we wari wahiriwe ari we ukekwa bwa mbere ho uruhare rw'uyu nyakwigendera. Icyakora dukomeje iperereza ngo tumenye ukuri ku byerekeye uwaba yivuganye uyu mubyeyi. CIP Gahonzire Werarisi yasabye abaturage muri rusange kwirinda kwishora mu makimbirane yageza ku rupfu, ahubwo yuko mu gihe bibaye ngombwa bakwitabaza ubuyobozi bukaba bwabafasha, ndetse usibye n'ibyo nabo ubwabo bakaba bakwihutira gutanga amakuru rugikubita. Benshi mu baturage bari baturanye n'uyu nyakwigendera bavuga yuko ari ibintu bibabaje cyane ndetse bitanumvikana. Benshi bakaba bagaragaza yuko batumva ukuntu abantu bashobora kugirana amakimbirane kugeza umwe yisha undi,
kabiri bakavuga yuko ibi bintu ubuyobozi bukwiye kuba bwatangira kubikurikirana ndetse hakabaho kuba hatangwa guhugurwa cyangwa amahugurwa kugira ngo ibintu nk'ibi birusheho kuba byakazwa cyangwa se umutekano warushaho gukazwa. Ni kenshi cyane mu bice bitandukanye by'igihugu hagiye humvikana amakuru nk'aya, ariko kandi polisi y'igihugu ndetse na RIB bakaba badahwema gukangurira abaturage ko bakwiye gufata iya mbere mu kwirinda ndetse no kurwanya ibyaha mu buryo bwose, naho bigaragaye bakajya bafata iya mbere mu gutanga amakuru kuko aricyo cyonyine kizafasha mu kuba hacika burundu iby'ubugizi bwa nabi bukomeza kumvikana mu gihugu cy'u Rwanda. Nyuma rero ibi byose bitangajwe, benshi mu baturage bagaragaza yuko ibi ari imbogamizi ikomeye cyane ku iterambere. Benshi bakavuga yuko ibi ngibi bitakabe bicyumvikana aho imyaka igeze aha ngaha, ngo kuko abantu bagitekereza kuba bapfa amasambu cyangwa se imirage, ngo ibi ngibi ari ibintu bya kera ndetse biba bihangayikishije ababyumva bose. Aba baturage kandi bavuga yuko uyu mwana wakoze iri shyano akwiye kuba yakurikiranwa ndetse akaba hakomeza gukorwa iperereza ryimbitse, maze ubwo hazamenyekana ukuri mpamo ndetse kwimbitse ku byerekeye uru rupfu rwa nyakwigendera, ababigizemo uruhare bose bakaba bakwiye kuba bahita baryozwa iby'aya marorerwa. Ni kenshi kandi mu bihe bitandukanye twagiye tubagezaho amakuru anyuranye, gusa nayo nga tubageshejeho. Icyo tubasaba nuko mwadutera inkunga, ariko kandi mukajya mutwandikira ibitekerezo byanyu maze mukatubwira uko mubyumva, kugira ngo turusheho kuvana mu bwiza dukomeza tujya mu bundi. Iyi ni KN Radio ukomeje gukurikira, nishakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho mu Rwanda. Mukomeze mudushyigikire ndetse mukurikirane ibyo tubagezaho umunsi ku munsi, maze turushaho kuva mu bwiza dukomeza tujya mu bundi. Nimukomeze mukire ibihe byiza muri byose, kandi icyo tubifuriza nuko mwahaha ariko kandi mukaronka. Nimugire amahoro ya Nyagasani, turabakunda cyane.